wewe umuswa ariko reba reba amabanga yose twabitse kuva kera noneho iyi abari ndi muntu yashize hanze mimi koko mimi uwaraje avuge na kari muri ubwo nibyo yasigaje azabivuga ari batsinzika ubwo gasuzuguro kawe ubwiwe ndego ngiye kubikira ugiye kuvi wanje nanjye nuno ariko usibye kamere mbi n'umutima wawe mubi no kuba umugore udashobotse ubundi ugusuzuguro ibiki bijya hanze washana mbabazi mimina akakubabarira mukabaho neza kandi mu mahoro witeguye kumubabarira yego senda hose ngite kubabarira kirefu Simbabaza ariko Okay. John Peter. Okay, tu veux me dire français ou bien? Oui, c'est du français. Jean-Pierre. Jean, ni John. Pierre, ni Peter. Tiens, c'est Peter. On va dire, ni ni kuchangi. Quoi, wari menye, na bie yo se mbaye yemira. Amase na yanji. Tu es le gars, c'est mon canal, mais on y a un gars qui est en train de me faire.
Unure aramaso yakona neze. Aramaso yuzuye mu buraya bwinshi cyane. Neze yuzuye mu buraya wowe ko atenda kandi. Ako mimi urasetsa. Njewe. Neze arakubeshyera nta yawe. Gira ngo nze gutere ndo kwemera. Aha. Okay, tuve mu natinda. Urangiye natakamita. Karaga samunyiga na gaterina nge. Wera tise so mukoko. Karaga samunyiga. Ipogere nani natinda. Aha. Kami. Nikora mahora huko. Umva. Ngiye nagiye guterinda natinda wa mukubwa mwiza ushitse wibiro byinshi. Nikaza wabite wabite. Umuntu wawe wabofu. Akagwa hasi ngena muti. Ya, cyangwa kubwira imbaraga afite abantu bano. Aya, ahubwo wowe washa kunyobye. Muzongiye gucana. Anitaneti yarabumvishije. Yarabumvishije muri kuvugana. Agira ubwoba nanjye nawe ati se ibaze iyo biba akagufata ku ngufu uriye ni indaya warwa yaguterinda nubwo ntuzongere ari umutinye kirani umutinye umufate nk'ikihe ariko kandi tuze biriya nabwiye ahita kutazongera sibyo ni byo guserera n'ibiki ariko byose bizaterwa nawe nanjye buze ufashe amatwi kubona ari iki ni mubi ni umugome ngiye mbona ariko ntacyo twaye ntacyo twaye usanze rero wateye inasi ari njyewe usanze aguteye inda kwakwirirwayo noneho mwicaye muri salo mwenyine nta wundi muntu uri mu biganiro ni cyo yatanga gukoraho ibyo bintu byirinda si byo mimi uracyari muto ufite avenire nziza ndakujya inama nk'umuntu ubakunda nk'inshuti y'umuryango wa Robert si byo wabyumvise kandi ntuzongere kwivumbura rya jose urugiye tumare twinaha turasekeje bya sa ariko iki ubu urashaka se si kwa Bakunzi ba filime nyarwanda tukuzene filime nshyashya isohotse aka kanya yitwa Dufite Imana Dufite Imana Mugore mwiza nagiye hanze njya kwiga ariko nza gutera umukobwa inda mbyara bwiza none nguyu yego rwose mugo mwiza ndagukunda nzamurera
kutambwiye kufite nundi zanane ndakuje mu cyumba iri guca kuri YouTube channel yitwa Big Family TV rikansubire mu yitwa Big Family TV nyarukira yubu wa mbere mu kwireba kuko kanya tuvugana yahageze wireba koko ahubwo se wowe uribona ubu ubona wananyigereza eh ariko wundi bwi kuri ugira umutima cyangwa n'icyumba no baguteretse eh nibe nange n'umutima kowe ntabwo ngukira niba barashize kwa muganga na uri mu kimoteri ugende ushaka gutora ubukoreshe kuko mbona ukoresha igice cyo hasi gusa dufite imana dufite imana.